Okay, reka tubasuhuze mwese abadukurikiye aho muri hirya no hino ku isi, tubasabira umugisha w'Imana, tuvuga tuti Imana Data ari nayo so ihaze kwifuza ko imitima yanyu, kandi Imana Data ibarebana imbabazi zayo. Kuba turiho n'ubuntu bwayo n'urukundo rwayo, si uko twakoze imirimo myiza, si nuko twakiranutse, ahubwo ni neza y'Imana. Nge nitwikuzo Emi, ndabasuhuje nonaha abakunzi b'Ihumure TV. Imana ibamugisha, turi kumwe n'umupapa Imana yagiriye neza. Hari ukuntu umuntu umwe amwenyura ukabona Imana yamugiriye neza. Daniel Severson agiye kutwibwira, wenda aribuze kutubwira amazina ye. Hanyuma reka nshimira abantu bose mwamaze gukora subscribe kuri channel yacu Ihumure TV. Imana ibamugisha. Hanyuma nawe utarayikora uyikore. Mushobora kuba muri mu bihugu bitandukanye n'ibyo turimo uyu munsi. Niba uri mu igitondo cyiza, niba muri ku masaha y'umugoroba mwiza, hanyuma niba muri ku masaha y'amanywa mugira igicamunsi cyiza. Yes, hanyuma inkunga ikomeye cyangwa se ituro watanga mu rusengero rw'Ihumure no gusharinga. Buryo ubutanze inkunga ikomeye. Imana ibamugisha. Hanyuma kandi niba ukunze ibiganiro tukugezaho ukore like. Nshuti yanjye, Imana igumugisha. Tugiye kumva ibintu bitanu cyangwa se amabanga 5 udakwiriye kumena mu buzima bwawe. Uyu mugabo nabanza twibwire mbere yuko dukomeza, ariko uratwibwira muvandi. Nitwa Daniel Severson, ndi umupapa ushima Kristo. Mu buzima bwanjye bwose naravuze, hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo none ni Yesu mpaza wenyine, ntarindi zina nemera. Uyu mugabo witwa Yesu ndamwemera, niwe buzima bwanjye, niwe magara yanjye, niwe byose byanjye. Ari igihe umuntu avuga ngo umugore niwe byose, ngo umugabo niwe, ntago bibaho. Ariko Imana Yesu Kristo niwe buzima bwanjye bwose, kuva kurwara kugeza ku musatsi, mu bihe byose, ahantu hose, igihe cyose, ni number 1 of my life. Hanyuma umwanya ngiye kubagezaho amabanga 5 umuntu adakwiye kumena cyangwa umuntu adakwiye kuvuga mu buzima bwe igihe cyose akiri ku isi, igihe cyose agihumeka. Aba akwiye kwitaho, aba akwiye kwitondera mu byo avuga, mu mikorere ye, mu buzima bwa buri munsi. Hari igihe kenshi umunyarwanda yaravuze ngo umuntu yimena inda. Ari igihe natwe mu buzima bwacu tujya dukora ibintu bimwe na bimwe tukimena inda bitewe n'ururimi rwacu n'akanwa kacu k'ibyo twavuze twanivugiye, ugasanga rimwe na rimwe bidukozeho, biduteye ingaruka imwe kuva kuri imwe kugeza kuri nyinshi. Hanyuma niyumvishemo ko nabasangiza amabanga 5 umuntu atemerewe kuvuga mu buzima bwe. Irya mbere, kutavuga ibyo uteganya kugeraho imbere hazaza, cyangwa se indoto zawe wifuza kuzageraho imbere hazaza, ibyo mu gihe ubufitiye ububasha bw'ejo hazaza ariko utarabona, mu gihe bitaragerwaho, ntabwo uba ukwiye kubigaragaza ahantu aho ariho hose. Iryo ni ibanga ryawe rigomba kuguma muri wowe, kugira ngo rikomeze rikubyiganiremo wowe ubwawe, urwane n'izo ndoto n'ubushobozi ufite cyangwa n'intekerezo, hamwe no gukora kw'Imana. Hari ingaruka zigera nko kuri 3 ushobora guhura nazo mu gihe wabashije kumena amabanga y'indoto zawe. Icya mbere, kuvuga icyo uzaba cyo cyangwa icyo witegura kuzaba cyo mu buzima bwawe, rimwe na rimwe bijya bitera ubunebwe, kudahaguruka kenshi, kumva kutatera intambwe. Cyane cyane iki kintu cyo kigakunda kugaragara mu gihe habonetse rimwe na rimwe ubuhanuzi. Rimwe na rimwe ubuhanuzi cyangwa inyereko zikakubwira ngo uzaba uyu, uzakora iki, uzagira ibi, uzabaho muri ubu buzima, bizagenda gutya na gutya. Ariko bwa buhanuzi ukabwizereramo, ukabwinjiramo, ntubashe no kugira ngo ubashe gukora kugira ngo ubashe kugera
muri za ndoto zawe. Ubu ni impamvu imwe. Impamvu ya kabiri, biha abanzi bawe mu buzima. Nimvuga abanzi, tugira umwanzi ukomeye uruta bose ni Satani. Ariko Satani afite abandi bantu akorana nabo, haba abarozi, haba abanyeshyari, haba abacantege, haba abatakwifuriza iterambere, haba abantu batifuza ko waba amahoro, ko nta cyiza wageraho. Aba bantu rero mu kuvuga ibi biha abanzi bawe, bikabaha intwaro bakoresha, bakoresheje ururimi, bakoresheje uburozi, bakoresheje kuguconganyisha n'abandi, bakoresheje izindi ntwaro zose zashoboka, kugira ngo utabasha kuzagera kuri za nzozi zawe. Ibi ngibi nimbivuga hirya hino, nawe urasanga hari abuzi byabayeho, cyangwa nawe bishobora kuba byarakubayeho. Indi ngaruka ya gatatu, byakunze kugaragara ko abantu bakunze kuvuga indoto zabo mbere y'igihe, batajya babasha kugera ku ntumbero. Umuntu inzozi zigaherera mu ntekerezo, akubaka inzu mu ntekerezo, akajya i Burayi mu ntekerezo, akazagura indege mu ntekerezo, akazaba ukomeye mu ntekerezo gusa, ariko atabasha kugera kure yifuza kuba we. Ugasanga igihe cyose bibaye inzitizi cyangwa ingaruka zo kuba yarashyize ibanga rye hanze ry'ubuzima bw'indoto ziwe. Icyo cyari icya mbere udakwiriye kuvuga mu buzima bwawe n'ingaruka zabyo. Icya kabiri, kuvuga ikintu kiri negatifu ku nshuti yawe uko yabiri kose imbere y'undi muntu. Ni ukuvuga ngo igihe cyose ugaragaje igihe cyose cyo kudashobora, cyangwa se igihe cyose wigaragaje ko ufite intege nke, iki kintu kikubyarira kutemerwa mu buzima bumwe ku bandi, cyangwa ku wundi, cyangwa mu bandi. Igihe cyose bakahora bakubona ko uri negatifu, nta kintu kiri positif ushobora kubona cyangwa ushobora kugeraho. Iki kintu ntabwo ari cyiza. Icya gatatu, ntabwo ukwiye kuvuga uganyira umuntu kubw'umubabaro ufite. Igihe cyose uvuga wifuza ko ushobora kuruhuka, hari ubwo uruhukira ku muntu wita ko ugiye kuruhukira umuntu, cyangwa se ugiye kuririra umuntu, ariko we akaba nta mbabazi agufitiye, cyangwa we akaba nta nubwo akwifuriza ibyiza. Bene uyu muntu aho kugira ngo umuruhukireho, ahubwo bikaba ugiye kwiteza ibikomere kuri we. Ntabwo ari byiza ko umuntu uwo ari we wese umubona ngo umuruhukire, umubwire ibyawe, wisanzure, kuko agusekeye, kuko akwakiriye, kuko akukoreye surprise, ukumva ko uyu muntu ishusho ntoya y'igikorwa cyiza ashobora kuba yaba akweretse, ukumva ko ari ngombwa kumwisanzuraho. Icya kane, ni ukutavuga ingano y'umutungo ufite cyangwa umubare w'ibyo utunze mu bantu ku muntu runaka, kugira ngo uhabwe ikuzo, donc uhabwe icyubahiro, kuko we ntabwo ubuzi ibyo atunze uko bingana. Kuko akenshi hari igihe ushobora kujya kubwira umuntu ingano y'ibyo utunze cyangwa abantu, ariko ugasanga atunze ibintu biruta kane, bikubye kane wowe ibyo utunze. Uyu muntu iyo ubimubwira, akenshi araguseka, akenshi akureba mu mutwe, arakurunguruka, hanyuma hari n'igihe akoresha amaso
yibyo kureba akakwanariza akurikije uko uvuze n'ibyo uvuze, akabona ko igihe cyose uri umuntu uciriritse, niba wari n'umuntu mwagendanaga, niba wari n'umuntu mwakundanaga, niba wari n'umuntu wakugiraga inama cyangwa yakubonaga mu yindi shusho, agatangira kubona ko ntacyo uri cyo, uri umuntu ufite imyumvire cyangwa ibitekerezo biciriritse. Akenshi kandi nta cyizere bakugirira. Uba ugomba kuba wowe ubwawe ukanyurwa n'ukuri. Igihe ibyo byowe utunze uko bifite byemere, nta mpamvu utagiye gushakishiriza kugira ngo wemerwe. Nakoze ibi, mfite ibi, ndatunze, nagize ibi. Hari igihe bitaba ngombwa, ahubwo mu gihe cyose, mu gihe uri kwishakira icyubahiro, mu gihe uri kwishakira ikuzo, ahubwo bikarangira wowe ubwawe bikugaragaje nabi. Ahangaha bijya bitera ikibazo rimwe na rimwe, kigatera abantu kwirarira, kwiyemera, kwibeshyera cyane. Icya gatanu, ikintu cyo kuvuga intege nke zawe. Iki kintu reka nkivuge cyane. Iri banga ryo kuvuga intege nke zawe mu buzima bwawe, uzibwira umwe cyangwa uzibwira benshi, igihe cyose bikugiraho ingaruka itazashira vuba mu maso y'abantu. Icya mbere, aba bantu wagaragaje intege nke zawe bahora bakubona mu ntege nke. Niyo wagize ikigero cy'uzamuka mu ntege nke zawe ukiyungura, bo ntabwo babibona, bahora bakubona muri za ntege nke zawe, bahora bakureba muri za ntege nke, bahora bakureba za ntege nke, bakumva ko igihe cyose ari cyo bakubonyeho. Rero ntabwo ari byiza. Icya kabiri, bahora babona ko uri umuntu udashoboye, kabone n'ubwo wazashobora, kabone n'ubwo wagambirira ibintu by'uko ushobora gushobora, ariko bahora bakubona kuri wa muntu udashoboye. Atangiye iki ngiki, ariko kubera ameze kutya ntabwo azagishobora. Aragitangiye ariko ntabwo azakigeza hagati, yewe akigejeje hagati ariko ntabwo azakirangiza. Kubera iki? Wagaragaje intege nke zawe, ntabwo wigeze ugaragaza uruhande rw'uko ushoboye, rw'imbaraga z'icyo ushoboye. Bakubona mu gihe cy'uko udashoboye, noneho muri za ntege nke z'icyo udashoboye bakabona yuko n'ubundi ntacyo uzageraho. Bakavuga bati nubwo abitubwiye, nubwo aduhamagaye, birangiriye mu magambo, ni mu magambo, ariko ntabwo bizigira bijya hehe, ntabwo bizajya mu bikorwa. Bavandimwe, mwari mukurikiye Impumuro Time na Impumuro TV, ndagira ngo mbabwire ngo naringambiriye kugira ngo mbasangize aya mabanga 5 udakwiriye kumena mu buzima bwawe bwose, igihe cyose ukiri mu mwuka w'abazima, ukiri mu mwuka ugihumeka, ugishobora kugira aho uzahurira n'abantu barenze umwe cyangwa benshi, ahariho hose mu gihe kimwe cyangwa mu gihe nk'ikindi, kuko usanga hari igihe ururimi rwacu, hari igihe ibyo twivugiye bibe inzitizi y'ibyo tuzabyo, cyangwa bikatuba inzitizi, bikaducisha amazi, cyangwa bikadukuraho icyubahiro, cyangwa bikaturemera kwisenya ubwacu, ariko twisenye bitewe n'ibyo twebwe ubwacu twivugiye. Murakoze, ndabashimiye, Imana ibahe umugisha, ndabifuriza gukomeza.